Hari uburyo ki uyifata we mugabo, warangiza ukayikoza kuri rugongo y'umugore, ewana ukayishimashimishaho. Noneho hari igihe umugore atwarwa, hasi biravuga, hejuru biravuga, hasi biravuga, hejuru biravuga, kigaseka kigapfubura ibizi, ku buryo noneho ugeraho ukavuga ati: "Ariko Mana we, kose hashimwe Imana yampaye uno mugore." Ndakozaho ibizi bigasohoka, nagira gute, nkagira gutya, nagira gutya, ugasanga nyine ibintu byagize gute. Hello, hello, nizere ko mumeze neza cyane, ewana fresh fresh. Igicamunsi cyiza rero, natwe igicamunsi ndabona kimeze neza, hanze hari akazuba, Imana iri kugenda ibikora neza, akazuba, akavura, akazuba, akavura. Ndakeka neza ko abahinga murimo murishimira ibi bihe byiza muri kugira, ndetse n'abandi muri rusange. Uyu munsi rero tubafitiye inyigisho imeze gutya. Ewana namwe mujye mwibaza iyo ngiye gutangira inyigisho atanya nisetswamo n'iki n'iki, ubwo nawe urabyumva haba hari impamvu ikomeye. Noneho hahiye mugiye kuvuga ati: "Ese ibyo bintu noneho ni ibiki?" Hariho abantu batabizi, hari igihe ushobora kuba unkurikiranye ubizi, ariko hakabaho na mugenzi wawe utabizi. Niyo mpamvu rero ubwenge burarahurwa, niba utabizi baho kugira ngo wigishwe nyine tu. Hari uburyo ki uyifata we mugabo, warangiza ukayikoza kuri rugongo y'umugore, ewana ukayishimashimishaho. Noneho hari igihe umugore atwarwa, kigaseka kigapfubura ibizi, kigaseka kigapfubura ibizi, ku buryo noneho ugeraho ukavuga ati: "Ariko Mana we, kose hashimwe Imana yampaye uno mugore." Ndakozaho ibizi bigasohoka, nagira gute, nkagira gutya, nagira gutya, ugasanga nyine ibintu byagize gute, byabaye, niba navuga ngo munange, niba navuga ngo iki, simbizi nyine, mu bintu byumvikana, ugasanga ibintu byabaye wane. Okay, icyo nicyo Kinyarwanda mbonye cya hafi, nubwo nacyo atari cyo cya nyacyo. Ni ukuvuga ngo rero hari igihe akenshi na kenshi usanga biriya bintu bishobora no kuba byavamo kuba umugore yarangiza ako kanya adatinze. Niba umugore wenda wawe atarajyaga arangiza, ugasanga ararangije kubera uburyo wajya uyishimishaho gake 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 gake, ibyishimo kikarira, maze se uragira ngo kiba kiri kurira, aho kiba kiri guseka, ihi, kiba kirimo giseka ihi ihi, ugasanga nyine kiri muri bwibwi bwibwi, kwa kundi ujya wumva kino nyine kirimo kibwejagura, kivuga ukuntu burya aribyo byishimo byacu byacyo. Umugore nawe ari muri chéri we, chéri we. Noneho buriya abagabo mwaranagowe, n'amarira y'umugore wanezerewe byose byahuriye hamwe hasi muri pyi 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 pyi. Hari ukuntu abana bajya bafata akarimi bakakagobokamo, kwa kundi nyine cyo kivuga tu, noneho ugasanga n'umugore chéri we, hasi biravuga, hejuru biravuga, hasi biravuga, hejuru biravuga, ugasanga ibintu nyine byabaye amayobera amayobera, wabuze aho ufata, wabuze aho ureka, nawe uri muri utu, noneho ugatwaza nawe bikarangira waba warangiriza kuri rugongo, bitewe n'uburyo ki byari byanejeje umugore wawe. Umugore wawe byamunejeje, nawe birakunezeza, bituma noneho nawe ugira gute, urangiza, kubera ko cyaririmbye hasi, hejuru araririmba, kiba kirimo kisetsa hasi, umugore aririmba hejuru. Mbese ubwo uri kumva uzi abantu babiri bakwakirira hamwe sha, bari mu byishimo bimwe, bari muri mood imwe, abantu babiri bakakwakira hamwe, n'umunwa w'umugore uba uri ukwawe, ubwo uri kumva byose bifatira hamwe, ye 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 ye, hasi hejuru, hasi hejuru, mbese bikamera nk'aho muri korari, areruya areruya areruya. Noneho kwa kundi hasi kiririmba, no ku munwa umugore akaririmba, niko kwa kundi nawe ugeraho ugatwarwa ugatwarwa, uko bagenda nawe ugenda, bikarangira wagize gute, nawe ubwawe wikanze warangije. Ni ukuvuga ngo rero urumva ni ibintu biba bidasanzwe, ni ibintu by'ubumara, ni ibintu biryoshye, mbese sinabona ukuntu mbikubwira. Nyabuneka mugabo, niba utajya ubikorera umugore wawe, gerageza ubimukorere, kuko ni ingenzi ku mugore wawe, kandi azabikubahira anabigukundire. Murakoze rero, mukomeze kugira ibihe byiza, bye.